maze kubona yuko abakristo mukwiriye kumenya imana icyo nise mu muteguro nsenga imana nabyise mukwiye kumenya imana impande zayo zombi impande zombi z'imana n'izingahe nshatse kuvuga ebyiri byose urwo mvuze zombi ugabo ari ebyiri baramukije bene data inshuti za Kwizera TV uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana mugezwaho kandi mutegurirwa na Pastor Michel Zigira inshuti ndajya mudusenga Imana tuganira ijambo ryayo Imana yampaye Imana ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo gushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe nyinshi tugirira gushimiye ko ngiye kuduha uyu mwanya ngo tuganirize ubwo kugaya ijambo ryawe ndagushimiye ko mu gihe nk'iki ariko wabishatse kugira ngo abana bawe batagwa umwuma bakagwisari urakoze ngaho nshoboza umbashije rwose mwuka rero mbashije muri uyu murimo utoroshye nshishwe bugufi no kugutegera amatwi ngo uvugane nanjye mbwire ubwoko bwawe unyure muri jye ugane n'itororo ryawe ndagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli ibice byaho birindwi murongo wa karindwi igitabo cya kabiri cya Samweli ibice birindwi n'umurongo wa karindwi turahasanga amagambo avuga ku mateka ya Salomo hanyuma tuze gufata nayo inyubako atangiye kubakira Imana inzu babwira icyo Imana yavuganye nanjye muri aya magambo dusome yere ku murongo icyo cya karindwi kamere ku murongo wa mbere ntacyo bitwaye nuko umwami aba mu rugo rwe kandi Uwiteka muha ihumure ku babishabe bamugose bose bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati dore ubumba mu nzu yubakishijwe imyerezi ariko isanduku y'Imana iba mu ihema Natani asubiza umwami ati genda ukore uko umutima wawe ukubwira kose kuko Uwiteka ari kumwe nawe iryo joro ijambo ry'Uwiteka riborekera Natani riti genda ubwire umugaragu wanjye Dawidi uti uko niko Uwiteka avuze ngo mbese uzanyubakira inzu yo kubamo uhereye igihe nakuriye Abisirayeli muri Egiputa ntabwo nigeze kuba mu nzu kugeza ubu ahubwo nagenderaga mu ihema nk'ubuturo mbese ahantu hose nakagendanye n'Abisirayeli bose hari ubwo navuganye n'umucamanza wese wa Isirayeli uwo nategekeraga kuragira ubwoko bwanjye bwa Isirayeli nti niki cyababujije kunyubakira inzu yubakishwa imyerezi murongo wa munani nuko umugara ngo Dawidi umubwira utyo uti uku ni ku Uwiteka nyiringabo avuze ati nagukuye mu rugo rw'intama mu bwungeri bwazo nguwo umutware w'ubwanjye bwa Isiraheli kandi nabanaga nawe aho wajyaga hose nkarimburira abanzi bawe imbere yawe kandi nzaguha nkarimburira abanzi bawe imbere yawe kandi nabanaga nawe aho yajyaga hose nkarimbura abanzi bawe imbere yawe kandi nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi kandi nzatoraniza ubwoko bwanjye bwa Isirayeli ahantu ubashinge bahature habe ahabo bwite batazima ukundi kandi abanyabyaha ntibazongera kuba burobuza nk'ubwa mbere ubwo nategekaga abacamanza gutwara ubwoko bwanjye bwa Isirayeli kandi nzaguha ihumure ku banzi bawe bose ndetse Uwiteka arakubwira ngo azakuremo mu muryango kandi iminsi yawe nigira ugasinzirana na bazokuruza bawe nzimi ku mwana wawe w'ibyari yakuzungure kandi nzakomeza ubwami bwe uwo ni we nuko uwo ni we uzubakira izina ryanjye inzu kandi nzakomeza intebe y'ubwami bwe iteka ryose amen nsomye amagambo kuko nshaka ko uyu munsi turi buganire ku mateka ya Salomo n'ay'urusengero kuko ntushobora kuvuga amateka ya Salomo utavuga y'urusengero ntushobora kuvuga amateka y'urusengero utavuga ku ya Salomo birajyana cyane cyane mfite intego ivuga ngo ariko Uwiteka nubwo ari wubatse papa nubwo yemeye ko biba kigura urusengero yakwemerera rugakingwa yakwemerera rugafungwa se ese yabyemereza agafungwa ibi bitewe n'iki bitewe no kugira ngo ibyabaye bidahinduka nk'ikintu ahari abantu bibwira ko Imana itagikora kuko hari igihe
tumenye imana ariko ntitumenye uko twakagombye kuyimenya hari igihe tumenye imana ntitumenye imikorere yayo ibyo bigatuma tubana nayo nabi rimwe tukaba twayibeshyera ibintu itakora cyangwa undi mwana tukaba twayivugaho ibintu itakoze mu nyumva aho ngo musubiremo tukaba twayibeshyera ibintu itakora cyangwa tukayivugaho ibintu itakoze mu by'ukuri maze kubona yuko abakristo mukwiriye kumenya imana icyo nise mu muteguro nsenga imana nabyise mukwiriye kumenya imana impande zayo zombi impande zombi z'imana n'izingahe nshatse kuvuga ibyo byose ubwo mvuze zombi ugabo arebyiri nashatse kuvuga uruhande rw'ineza yayo n'uruhande rw'uburakari bwayo iki ndakivugira kugira ngo mutazagunya kugira ngo ni Imana igira neza gusa itinda kurakara yuzuye imbabazi ni Imana ifata neza isubiza yumva ariko mukwiriye no kumenya urundi ruhande rwayo ruvuga ngo ariko ni Imana irakara ariko ni Imana irakara kandi gahana muri Zaburi ngo itinda kurakara ntabwo bavuze ko itagirakara na rimwe iratinda irigarura ikunda gusubiza inyuma uburakari bwayo ikunda kudohora ngo yihanganire abantu ariko byanga bikunda igihe kiragira ikarakara kandi gafata ibyemezo kandi ibyemezo bifashe ikabishyira mu bikorwa rimwe na rimwe biba bisharira birura bidukomereye iyo rero yafashe ibyemezo bikarishye yabishyira mu bikorwa bikaturulira bikadusharirira bikatugora cyane cyane abantu bavunika n'abari bayizi nk'Imana gusa igira neza n'abari bayizi gusa nk'Imana y'inyambabazi gusa nshuti zanjye bavandimwe ngiyo message Imana mpaye uyu munsi wa none kuko hariho abantu bamwe bajya bavuga ati ibi bintu byaturutse ku Uwiteka kuko Uwiteka yakora ikintu nk'icyo agafunga insengero Uwiteka wenda hari n'uwavuga ati yakora ikosa ryo gukinga insengero aho ni ukurusha iyo nyito kubera iki kubera uburyo buke kubera ubumenyi buke bayiziho bazi ku Mana n'imikorere yayo dore uko ijambo ry'Imana rivuga mu bwiza bene data Imana yacu ni Imana ikenesha ikanakenura Imana yacu ni Imana yica kandi igakiza Imana yacu ni Imana ishyira ikuzimu kandi igakurayo Imana yacu ni Imana ikomeretsa kandi ikomora ibyo bintu byose icyo mvuze mutazi mu ijambo ry'Imana ni ikihe dukwiriye kumenya Imana impande zayo zombi kugira ngo tumenye uko tubana nayo tumenye uko tuyubaha tumenye uko twirinda tumenye uko dukiranuka niba yatubwiye nabi twihangane tubyakire tuvuge ngo niyi mvugo nayo niyi umubyeyi muhehore cy'icyatumye nakabiri harava ngo kandi ntukagusari nagucyaha witeka nagucyaha ntukagusari ntukagubwe nabo umubyeyi akubwiye nabi ababyeyi munteze amatwi munkurikiye namwe bana munkurikiye niba umubyeyi yagize impamvu ituma kubwira nabi honga mu maso yego gira umubabaro ko umubyeyi yakubwiye nabi cyane cyane wibaza impamvu bimuteye byatewe n'ikiko dadi ambwiye nabi byatewe n'ikiko mami yanyashye noneho bityo uko gucyaha kwe kugira umumaro muri wowe bitewe n'uko kwaguteye kwisubiraho kuko ntabwo uruva ngo mama wacu ngo papa wacu ngo dufata neza ngo dutahanire umugati ngo ajye tuzana za biscuit ngo buri mwana wese ugize anniversaire ngo amukorera ka fete yego ariko azana kudiha nakubona ni kosa azaguhana zafata akanyafa kumucisheho birya nabyo ni ububyeyi rero nicyo nshaka kubabwira haleluya birya nabyo ni ububyeyi mana shimwe kandi njya gukunda azaguhana babaye azaguhana babaye azaguhana arakaye habarwe n'ingeso yatangiye kubonaho uko niko n'Imana yacu riri imeze niko n'Imana yacu iteye abantu umwe bayizi nk'Imana nyine nziza ni nuko bayitwaye nk'Imana nziza igira neza mu nyumvire z'ahangaha utagira ngo ngiye kwiyita mbi nk'Imana nziza igira neza yumva amasengesho igasubiza itabara ku rugamba ariko namenye ko ari Imana igira ibyemezo ifata bikarishye y'abantu bayirakaje
bantu b'Imana giye cyabaye kuko Dawidi agambira kubakira Imana inzu nkuko ijambo ry'Imana twaryumvise abigambira Imana iramubuza iramubwira si wowe ntago uzabikora biza kugwa n'umwana wawe iranamubwira ati nonese ugeze wumva mu bacamanza bose bayo ubwo kuganje hariho nabwiye ngo nyubakire inzu buri impamvu yabinteye nuko nahigendana n'abantu banjye tukaba mu ihema aho ihema riraye nkarara aho ngaho none ubwo wabigambiriye rero reka izuba kwe n'umuhungu wawe uwuzibyarira ubwo yavugaga ni Salomo kandi yari yanavuka yewe na nyina yari atari yashakwa kwa Dawidi nuko ngo igihe kiragera ashaka kwihuta igihe kiragera nyina Salomo aza kuvuka Salomo aza kuzungura se ku ngoma yubakira Uwiteka inzu ubwo Imana yavuganaga na Dawidi hari amagambo ane yamuvuzeho ijambo rya mbere yaravuze ngo uwo mwana nambere umwana nzamubera se iryo ni rimwe irya kabiri nakora ibyaha agacumura nzamuhana uduhano twa kibyeyi n'inkuri z'abantu ijambo rya gatatu nakabya agasayisha nzamwambura ubwami ijambo rya kane ariko ngiriye we Dawidi sinzabumwambura mu maboko nzareka nzabwambura umwana we cyangwa umwuzukuru ngaya magambo nababwira ko Imana yavuze kuri Salomo nizere ko muyumvise nambere umwana nzamubera se nacumura kankosereza nzamuhanisha udahantu twa kibyeyi niko nz'abantu rya gatatu naka by'agasayisha karengera nzamwambura ubwami rya kane ariko Dawidi ngiriye wowe ko twabanye neza sinzamwambura kiriho nzareka nzabwambura umwana we cyangwa umwuzukuru ayo magambo uko muyumvise nguko niko Imana yakurikiranye jambo Imana ivuze arikurikirana we data ntararenga ngaha ni nayo mpamvu mwagumye kwitondera ijambo ryose Imana ivuze nubwo ritaba ari isezerano hari n'abantu bibaza bati ko ubundi Imana isezeranye ibintu byiza gusa icyo mwagumye kukibaza ubundi Imana hari iduhaye amasezerano idusezeranye ibintu byiza gusa none si tubwiye n'ibintu bibi byo bari ibiki nabyo se twabyita isezerano ra ntago twabyita isezerano ahubwo twabyita condition twabyita amabwiriza agomba kuzubahirizwa ngo isezerano rizasohozwe twabyita le règle à respecter twabyita amahame amaprincipe agomba kugenderwaho n'umuntu uhawe iki isezerano umwami dufashe cyane ayo magambo ane rero maze kuyavuga ngeze ku ngingo ya kabiri yitwa ngo asengera inyubako atumira Imana kuza kuyita hano kuyibamo tubisanga mu bami ba mbere igice cya munani dusoma aho hantu igitabo cya mbere cy'abami igice cya munani ndasoma imirongo mikeya nibura ariko ni myinshi kandi sica kwivuga yo kuyisoma yose gusa no guhera ku murongo wa 22 kugeza kuwa 36 urumva rero n'amagambo menshi ntasoma none ahangaha ariko reka tumeme mu mikeya uwa 22 uravuga ngo Salomo ahera ko ahagarara imbere y'icyotero cy'Uwiteka iteraniro rya Isirayeli ryose rihari atega amaboko yerekeje ku ijuru aravuga ati Uwiteka Mana ya Isirayeli nta mana iriho hejuru mu ijuru cyangwa mu isi hasi mu isi ihwanye nawe kuko ukomeza gusuhuriza abagaragu ba amasezerano no kugirira ibambe abagendera imbere yawe n'umutima wose kandi wakomeje wasezeranije umugaragu wawe data Dawidi nkuko wabivugishije akanwa kawe none ubisohoresheje ukuboko kwawe Imana ishimwe nuko rero none Uwiteka Mana ya Isirayeli komeza ibyo wasezeranije umugaragu wawe data Dawidi nkuko wabimubwiye uti ntuzabura umuntu wo kwicara ku ntebe y'ubwami bwa Isirayeli imbere yanjye niba abana be bazitondera mu ngeso zabo nziza bakagendera imbere yanjye nkuko wagenderaga imbere yanjye urumva ahantu harimo condition ntihazabura umuntu wo kwicara ku ntebe y'ubwami ariko niba abana bawe bazakomeza kugendera mu nzira zanjye haleluya bakagendana ingeso nziza nkuko uzigendana yemwe bene data ubu mukwiye kwibaza ngo ese buriya iyo Dawidi atabona umusimbura ku ngoma akabura umwana wo kwicara ku ntebe ye byari kuba bitewe nawe oya byari kuba bitewe n'uko abana be bitwaye nabi batagira ingeso nziza
ubu ugiye hirya muri Samweli wa mbere narabyigishije muri yashize ukareba mu bahungu ba El wasanga abahungu ba El ko ari babiri Hofuni na Finehasi baraguye ku rugamba bose El ntiyabona wo gusigara ku ndebe kandi Imana yari yarabimubwiye ubuse tuvuge ko ari Imana yivuguruje oya ahubwo nabana ba El batitwaye nabi tubisanga mu gice cya 12:12 uwo murongo icyo gice 30 harava ngo nari naravuze ko we nabi inzu yawe nimukomeza kugendera imbere yanjye hatazabura kwicara ku ntebe yawe ngo ariko noneho ndabihinduye ndi kuwiteka avuga bamwe baravuga ngo se kuwiteka atajya ahindura amagambo ubwo aba bitewe n'iki nyine abantu baba bamuyobeye baba bamunaniye bamuburiye uburyo mwamudufashe cyane ntitukananira ariko ntitukananira uwiteka ngo tumuburire uburyo Yesa dushoboze rwose tukamugendekere nabi umurongo wa 27 ariko se n'ukuri ko Imana izatura mu isi dore ijuru ndetse n'ijuru rusumba yandi nturi kwirwamo nkanswe inzu nubatse ariko uwiteka mana yanjye wite kugusenga k'umugaragu wawe nkwinginga wumve gutakamba no gusenga umugaragu wawe nsengera imbere yawe muri iyi minsi kugira ngo uhore ushyize amaso yawe kuri iyi nzu ku manywa na ninjoro ariho wavuze kuzashyira izina ryawe ngo ubone ukujya wumva gusenga umugaragu wawe nzayo nsengera nsenga nerekeye aha nukujya wumva kwinginga k'umugaragu wawe nuko ubwo kugaye bwa Isiraheli uko bazajya basenga berekeye aha niko kujya wumva uri mu ijuru ariyo buturo bwawe kandi kuzajya wumva ujye ubababarira 31 umuntu nacumura kuri mugenzi we bakamurahiza indahiro akaza karahirira imbere y'icyotero cyawe muri iyi nzu nuko ujye wumva uri mu ijuru utege kucira umugaragu wawe imanza zitsinda abakiranirwa bituwe gukiranirwa kwabo zitsindishiriza abakiranutsi nkuko gukiranirwa kwabo kuri haleluya umva aya magambo muntu nacumura kuri mugenzi we kamucumurira nkuko n'uyu munsi wa none abantu bacumurirana muntu bakaza bakamuhagarika ku cyotero ngo bakamurahiza indahiro ndakwinginze ujye uca imanza uri mu ijuru wikorere mu nzu yawe ahangaha maze uca imanza zitsinde abakiranirwa batsindwe abo gutsindwa ariko abakiranutsi nabo batsindishirizwe haleluya icyo ni ikintu cyiza kigomba kubera mu nzu yayo kandi ubwo kugaye bwa Isiraheli nibirukanwa n'abisha bazira ko bagucumuyeho nyuma bakaguhindukira bakerurira izina rye bagasenga bakwinginga muri iyo nzu kujya wumva uri mu ijuru wabarira abantu bawe aya magambo yose kugeza ku murongo wa 36 aya magambo yose ni amasengesho Salomo yasengeraga inzu Imana igiye gusubiza mu ijambo yafashe yaramubwiye ngo ndabyumvise gusenga kwawe icyubahiro cyanjye kizaba aha hantu ubwiza bwanjye buzaba muri iyi nzu nk'uko bivuze yewe n'abazerekera inzu bagasenga nzabagirira imbabazi ngo ariko nimukabya mukandika mukanyimura iyi nzu reba nzayivanaho irangire ye kuzongera kugaragara ahayo hibagirane mwama dufashe cyane nzayivanaho irangire isengwa niko disikuru y'Imana yavuze reka turebe itahwa ryayo kuko aya masengesho yari kuyirarika ngo izaze kuyitaha igice cya 8 umurongo wa 10 abami ba mbere igice cya 8 umurongo wa 10 umva ukuntu avuga nuko abatangi bavuye ahera gicucu cyuzura inzu y'Uwiteka bituma abatangi batabasha guhagararamo ngo bahereze ku bw'icyo gicu kuko ubwiza bw'Uwiteka bwari bwuzuye inzu y'Uwiteka Salomo hera ko avuga ati Uwiteka yavuze ko azaba mu mwijima w'icuraburindi kandi nkubakiye inzu yo kubamo aho uzatura iteka ryose maze Salomo ahindukira iteraniro ry'abisirayeli ryose abaha umugisha kandi iteraniro ryose ryari rihagaze aravuga ati Uwiteka Mana y'Abisirayeli ihimbazwe niyo yivuganira umukambwe wanjye Dawidi mu kanwa kayo kandi kabisoreshwa kwayo Imana ishimwe mwitahwa ry'uru rusengero abatambyi bananiwe gutamba
bananiye gutamba kubera ko inzu yose yuzuye umwijima kandi uwo mwijima wari mu mwotsi mwinshi ngo batangi barasohoka barahahunga barahahunga umva nawe ibyo birori ndetse ngo inkingi zo mu irebe ry'umuryango zifashe ibaraza zirakaka ziranyeganyega kubwo icyohero cyayo mvu ko Imana itaha inzu ariko narababaye cyane ko iyi nzu mureba nyuma yaje gusenywa yuzu yaje gusenywa senywa n'ababuroni ingabo z'ibaburoni irasenywa neza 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 bashyira hasi bene data bakundwa gihe kiza kugera isanwa na Zerubabeli kugihe cy'umuhanuzi Hagayi n'aba Obadiya ibyo bijye bicanga abantu batari ko turebe isanwa ry'urusengero tukabona n'isanwa ry'inkike z'umudugudu abubatse ibi nibande abubatse ibi nibande mva mbibasobanurire buriya bazamuka bava i Buyuda nyuma y'imyaka 70 bava i Babuloni nyuma y'imyaka 70 bamazeyo itsinda rya mbere ryazamutse mbere ryazengeruza Rubabeli ryari rije ryahise ryihatira cyane gusana urusengero rehabilitation du temple tsinda rya kabiri ryazamukanye na Ezira niryo ryasannye inkike mwama dufashe cyane ari naho cyane inkunga ya Nehemiya yagiye mu isanwa ry'inkike cyangwa se igipangu cyangwa se urugo mwama dufashe cyane Imana rero iburira Salomo umva amagambo yamubwiye mu gice cya cyenda cy'abami ba mbere ndahera ku murongo wa mbere nuko Salomo yuzuza inzu y'Uwiteka n'inzu y'ubwami nibyo yishimiye gukora byose bukeye Uwiteka abonekera Salomo ubwa kabiri nkuko yamubonekeraga i Gibeyoni kakanuga yajya gasengeraho Uwiteka aramubwira ati numvise gusenga kwawe no kwinyiga kwawe wingingiye imbere yanjye nereje inzu yubatse kugira ngo izina ryanjye ribe iteka ryose kandi amaso yanjye n'umutima wanjye bizayiraho iminsi yose nuko nawe nugendera imbere yanjye nkuko Soda yagendaga imbere yanjye afite umutima ukiranutse kandi utunganye ugakora ibyo nagutegetse byose ukitondera amategeko n'amateka yanjye nanjye nzakomeza ingoma yawe mu Bisirayeli haleluya iteka ryose kandi nkuko nasezeranye na Soda Dawidi nkamubwira nti ntabwo uzabura umuntu wo kwicara ku ntebe y'ubwami bwa Isirayeli ariko umurongo wa gatatu ariko nimuteshuka naha hantu ko mwumva rero ariko nimuteshuka cyangwa abana banyu mukanyimura nimwitondera amategeko n'amateka yanjye n'abashyize imbere mukajya gukorera izindi mana mukaziramya nanjye nzarimbura abisirayeli mu gihugu nabahaye kandi iyi nzu nereje izina ryanjye nzayijugunya imve mu maso oh my god nzayijugunya imve mu maso tutumajini sa umva icyo kiri kongo nzayijugunya ibaze gufata inzu nk'iyi Yerusalemu ugenda yizi ndahazi zimezure zayo nz'ubugari n'uburebure bwayo ibaze kujya ngo Imana ikoresheje ijambo ribo ngo nzayijugunya kujugunya nk'ujugunya umupira kujugunya akabaro cyangwa agatenesi yari afite mu ntoki kujugunya ikaramu yari afite mu ntoki nzayijugunya imvi imbere yanjye nzayijugunya sinzi impamvu iyi mvugo numva ibaye nini muri jyewe nkumvira akomeye nzayijugunya n'inzu yawe ubwawe utuyemo sinzi ko wakoresha iyo rangaje iyo mvuga ivuga ngo nzayijugunya we navuga uti nzayisenya ariko ibaze ngo nzayijugunya vraiment jete mu gifaransa ko byita nzayijugunya ivi imbere yanjye mana we nzayijugunya ivi imbere yanjye imve mu maso kandi abisirayeli bazaba iciro ry'imigani n'agashinyaguro mu mahanga yose urumva ko gusuzugura Uwiteka
kutubaho uwiteka kudatinya uwiteka cyubita mu Faransa la crainte de l'éternel umuntu wese uba uwiteka akwiye no kumutinya ntakwiye kumubaho gusa nk'Imana igira neza ntakwiye kumubaho gusa nk'Imana isubiza amasengesho ngo tumuririmbe imbere yakora sivuga ngo uri Imana yumva amasengesho iyo mana dusengira akomeye ukayivuga gutyo ko ari masubiza amasengesho gusa dushyiramo n'akantu kitwa ko uri Imana ikwiriye gutinywa yemwe abajya bagira za worship team abajya baranya mu gahimbaza tuzashaka uburyo twaza kivuga ubutaha turebe ukuntu twatandukanye ibyo bita louange na adoration louange na adoration yo turimo kuramya imana tuba turimo twibuka igitinyiro cyayo ariko yo turimo kuyihimbaza botumo tuvuga ineza yayo yemwe bantu mugira ibyo bintu muramya kandi mugahimbaza mbasabe kuzajya mu bitandukanya ndetse no muri mwebwe imbere mu mitima mwumve mu bitandukanyije donc quand nous adorons mugiye turamya tuyiramye tuyitinya turamye avec peur turamye avec crainte tuyitinye tuyubashye urugero tuyibwire ngo mana wakamije inyanja umariramo farawo n'ingabo ze n'amagare n'abayagenderaho ukwiye gutinywa mana wahiritse inkike z'i Yeriko ugaca inzira ntabwo gatambuka mana we ukwiye gutinywa mana wishe ingabo z'i Siriya zateye umwami Hezekiya utuma umwami wa Ashuri Senakeribu yicwa n'abahungu be bamwicisha inkota ukwiye gutinywa mana c'est comme ça que nous adorons nuko tuba dukwiye kuramya mana warimbuye imiryango iyi niyo urimbura amoko yawe nayo ataragukiranukiye bene eri bagwa ku rugamba bombi muzehe eri umutambyi wagukoreye abyumvise aramanuka ku ntebe yari yicaye ku ijosi uwo munsi abana abagore ba Finehasi na Hofuni mwabyara agahungu kadashyitse ibyo byose bikwiye gutuma tugutinya hanyuma ntituza kuramya no guhimbaza rero ntituza guhimbaza nako ngo tuvugire ibintu bitangaje yakoze imirimo myiza yakoze tuyivugiye wubakiye abantu ingo urera imfugi ukazikuza mana ukura abakene ku cyavu washyize abantu hejuru ndagushimiye tusa watumye twiga turarangiza nta byinyo byo kwiga twari dufite watuzahuriye u Rwanda mu gihe kibi uruvana mu mazi abirura rwubaka nibyo ngibyo dukwiye kumenya ngo ariko iyo turamya niyo dushimbaza ibyo bintu byombi ni bimwe ayo magambo dukoresha tubwira Imana niyagaragaza ko tuba tuvuze Imana ukwiri buryo nituyivugeho ineza y'ibyo yakoze ariko tuze no kuyivuga aha hantu yahannye umbabarire gatoye mbabwire bibutse ko buri minsi mikuru y'Abisiraheli bagiraga umwanya wo gusoma ibyo bita ibitabo by'amategeko n'iby'amateka ndasubiramo igitabo cy'amategeko n'icy'amateka kuki basomaga ibyo bitabo byombi bagasoma icy'amategeko n'icy'amateka muzabisome muri za Ezira n'ahandi muzasanga no muri Nehemiya basomaga icy'amategeko kugira ngo abantu bubahe amategeko w'iteka pour obéir pour exécuter pour respecter bubahe amategeko y'uwiteka ariko basoma amateka bakabagamije iki iyo bahinduraga bakavuga kuki amategeko bagasoma icyo amateka mwibwe ko babwaho bitewe n'iki babaga bagira ngo nibura abana baraho batinyishwe n'amateka y'ibyabaye ibintu byo musanga mu gutegeka kwa kabiri cy'icyakane simbasomye guhera ku murongo wa mbere
urubyiruko rw'abana ba Isiraheli rwibukirwa ibyabaye mu rugendo. Uwiteka babwira ukuntu basekuza bishwe na mugiga, base na base wabo baguye mu butayu bishwe n'inzoka munsi basambanaga, kandi uwo munsi basambanye Imana yabahaye manu, yabahaye inyama. Ayo mateka yose rero abana bayumva burya se bwose data nicyo yazize, burya bwose data wacu nicyo yazize, burya bwose sogokuru nicyo yazize. Bateka baze ko bamwivovoteye kuva uyu munsi nzajya kwivovotera Uwiteka, nibura amateka agatuma bafata ibyemezo. Bivuga ngo iby'amategeko atashoboye gukora mu bantu, amateka yatumaga babitinya. Niyo mpamvu mukwiriye kubaha Imana, mukwiriye kumenya Imana impande zayo zombi. Nababwiye ngo niyo teme mfite uyu munsi, niyo mesaje mfite uyu munsi. Hanyuma ugasanga umuntu agize atya, ahagaze ku maguru y'abiri akavuga ngo ntabwo Imana yasenya urusengero, ngo ntabwo Imana yakinga insengero, yazikinga. Kuko no kurusenyera rushenye nkatwe kuzikinga, no kurusenyera rushenye tureke no kurukinga. Noneho Mana mubwira ngo umunsi mwandetse mukanyimura, yaba mwega ababyeyi babombwira, yaba bazabakomokaho urugiko rwanyu, umunsi mwandetse mukanyimura mugakorera izindi mana, mukandakaza mundakarishije ingeso zanyu mbi. Uwo munsi iyi nzu mureba naje gutaha zayijugunye imvi mu maso, nibirangira nanywa bisendere mu biciro by'imigari mu mahanga yose. Kuki bitutabimenya ngo twibaze impande itoro ry'Imana bisebeye mu isi rikaba risebye bene kano kageni? Kuki risebye bene aka kageni? Kuki ritutwe bene aka kageni? Kuki ryambitswe ubusa bene aka kageni? Nta yindi mpamvu. N'abantu bimuye Uwiteka baramwimura bamurakarisha ingeso zabo mbi. Mana dufashe basubira mu bisindisha baranywa, ntibavangura ibyo banywa, banywa ibyo babonye barasinda, kandi nta mutambyi wo gusinda, kandi barasambana, bakora ibyaha rwose, barirekura birekurira isi. Mana yararakaye, yarazifunze rwose, yarazifunze Imana, yarazifunze Imana yacu. Mureke kuvuga ngo ntabwo yakora ikosa ryo gufunga insengero, yarazifunze. No kuzisenye yazisenye, ntabwo se mwumvise urwo yasenye hano? Namwe abagenza cyane rero, kandi iyi nzu nubwo ari ndende, uwo ni umurongo w'8, uzayinyura imbere wese azatangara yimyoze. Atari ko n'iki cyatumye Uwiteka agenza iki gihugu n'iyi nzu bene aka kageni? Umurongo w'9, bazamusubiza bati nuko baretse Uwiteka Imana yabo yakuye basekuruza babo mu gihugu cya Egiputa, bagakeza izindi mana bakaziramya bakazikorera. Icyo cyatumye Uwiteka bateza ibyago byose. Naho nsoreje kandi naho mpagarikiye umuntu wese ngo ukoze ngo ariko niki cyatumye Imana yemera ko ibintu nk'ibi tugeraho? Niki cyabiteye koko? Niki gitumye itorero ry'Imana rimerera gutya mu isi? Niki gitumye umutambyi atakaza agaciro bene aka kageni? Yakagombye kujya imbere y'Imana agasenga agahinduza ibintu, ariko ikibazo harasenga nde? Hanyuma nibirangira abantu babyorose babirenzeho uruho rw'amazi bicecekere, bavuge ngo ntabwo Imana yakora ikosa ryo gukinga insengero, ngo ntiyakora ikosa, yaranazishenye maze kandi n'ubu zifunzwe. Iri herero mwibuke ko nta kintu na kimwe kibaho itakemeye. Irakinga ntihagire ukingura, yikinguye ntihagire ukinga. Jambo nabazaniye ni rivuga ngo mumenye Imana impande zayo zombi, muyimenye ko ari Imana igira neza ariko ni Imana ihana, muyimenye muyisobanukirwe. Salomo yaje kugushwa n'abagore aragwa, kuko nk'uko Imana yavuze ubwami bwe yirinze kuba umukuru mu bahugu gusa kiriho, ariko yabwambuye umuhungu we Rehobowamu.
tubisanga muri Samweli wa mbere igice cya 12 umurongo 25 urumva umwambo wafashe cyane rero ndajya ngo dusenge imana dusaba imana tuyibwira ngo mana mpa kukumenya wese mpa kukumenya impande zawe zombi menye kuri imana irakara no kurakara urakara no guhana urahana ntabwo ugira neza gusa ahubwo no guhana urahana ntabwo uvuga neza gusa ujye unavugana nabi ujye utangaza ibintu bibi iyi nzu ni mu ndakaza mukambabaza nzayijugunya ubwo siyo mvugo ni nziza umwami wabafashe bene data yewe abifuza amasezerano y'Uwiteka munayafite nimugumye muyagenderemo muyategereze ariko munakiranuka wijya mu manyanga wigira ururimi rubi rurimo uburiganya wigira ibinyoma mu kanwa kawe kandi ngo uvuge gutegereje amasezerano y'Imana wigira amanyanga wigira ubucakura bubi wikwiba wikwambura wiriganya ibyo byose bitwara no gutegereza amasezerano y'Imana nurangiza kandi nibitinda gusohora uvuge ngo Imana yarabitindije ngo sinzi uko yabigenjeje oya Imana ibafashe cyane dusenge Imana mu izina rya Yesu Mana data twese uri mu ijuru ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu ngushimiye ko wongeye kuma ijambo ryawe Mana ndasenze ngo abana bawe bazaryumva bazamenye neza icyo ribabwiye umwuka wera arisobanure guhera ku baryumva ubona bazaryumva ubutaha umwuka wera usobanure kuri kugenda arisobanura kandi rwose udushoboze nicyo kivuzo nkuyemo udushoboze kukumenya impande zawe zombi tukumenye warakaye tukumenye wagize neza tukumenye wavuze ibyiza tukumenye wanavuze ibiteye ubwoba muri hose tukubahe tukumenye waducyashye wadukubisa akanyafu nk'abana bawe nabwo tugumye tukwemera nk'umubyeyi wacu ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo amen mwari kumwe na Pastor Michel Zigira inshuti nimero za telefone ni 0788 47 0035 subiremo 0788 47 0035 Imana ibamire umugisha naho ubutaha.